Nazaretse akama Dusabe ijoro rimwe, nanjye nkamuha Diane ijoro rimwe. Mugatizanya abagore se? Eh. Ariko baravuga ngo inzoga mwayisangira, ariko ikidasangirwa ni umugore. None ko ya muhungu yabimbwiye akamwana, ubwo ararwaye. Yakamwana buriya. Yabonye Diane arasara, avuga ati Yakamwana ndamuzi kuri Dusabe we, buriya yaragukinishaga, ntabwo. Yego rata, yameze nk'ayandi ngo ndagutekereza, marira kuzura amaso, dayimoni kangurura, radiroda karunguruka. Uyu munsi muhaye uyu munsi mukora byose. Uyu munsi twabazanye abasitari, urabona ko babyambaye, batangira batwika, baha ikaze. Kuri Ema TV, ubona ntabwo ko ndi ariko utaza umusango wa Ema TV, utabasha no kujya iwabo nkaryama bakangaburira rwose, nayo ikamyo nkazayindi tukicara zigamo rwose, bamaze no kungurira ibishyimbo na capati. Ariko ukoresheje imvugo nyandagazi. Nyandagazi. Banguriye ibishyimbo, ntabwo ari udushyimbo, kuko udushyimbo Banguriye ibishyimbo. Udushyimbo ni kwa kundi wasangaga tugera ngo yewe bagiye gusaba akunyu, n'udushyimbo ni ibintu biba biri mu bisa nka biri mu mvugo nyandagazi. Zana ameza. Siliveri. Cyangwa nawe. Yego ko man, igihe capati eshatu zose, ahubwo ni eshatu capati batakumurira rimwe, ese uzashaka umugore we? Oya, nzakubaka rwose. Buriya ntureba Jita, reka icyo kintu gisobanure. Buriya iyo uri umugabo ugahaga cyangwa ugakunda ibiryo, No buriya rero nuko ushatse umugore, uriya mukobwa mukunda, Utambaye isengeri. Uzamenya guhahira urugo. Kabisa. Ugira Wow, ni ukuvuga ngo umugore yashatse umugabo utagira appétit aba ahiye. Ntamenya no guhaha. Ayiwa, Uriya mugabo data iyo we. adakunda ibiryo, Yo. nta nubwo nawe amenya Ni guhaha. ukuvuga ngo nibyara umukobwa wanjye, umukwe wanjye arasabwa kuzaza byibuze ajya ibiro, agafuka k'umuceri k'ibiro 25 akakarya rimwe. Ubwo, Jita, Nataba umuceri byibuze nk'ibiro 10 by'umuceri ngo abirire rimwe, ntabwo nzamuha umukobwa wanjye. Urumva, niba umugabo ari we umugabo umugabo ko akunda ibiryo, igihe ukunda Nka ibiryo biriya bya nyamabondo. Yes, nka biriya bya nyamabondo. Buriya nyamabondo amenya guhaha, kuko kureba iriya nda ye, atabonye ibijyamo. Ahaha, wajyanga ahubwo agiye nk'uwarozwe nyamabondo ukuze uko nagiye iwe yamaye yatetse ubugari, ibiro 30 by'ubugari turi, ndavuga nti se atekeye ikigo cy'amashuri. Erega kwa nyirabukwe, ngo buriya ibisambo kwa nyirabukwe yose barayimuhaye. Bajya bamuzanira ngo n'isambaza. Kwa nyirabukwe se, usibye ko wenda Reka nyamuntu tutumetse mbaze n'isengere, mfatire ifunguro, ubona simbana n'umugore wa jyenyine, simbona umwanya wo guteka, nta safuriya ngira, nta sahane ngira, usibye injerekani basi byonyine byo ngiramo. Mana, ni wowe waturemeye ibyo kurya kugira ngo uretse iyi capati yo kurya n'ibi bishyimbo, Mana, bize kuba umubiri wanjye neza. Harimo abarya ibiryo ugasanga barwaye amibe, ugasanga barwaye tifoyide. Mana, mu izina rya Yesu Kristo, mweretse iri funguro, ntize kuntera tifoyide, ntize kuntera amibe. Bose bisabwa gukora ku mutima, kandi Mana, n'abatabashije kubibona, Ntabwo nabye. Ubahe Mana, ubahe ntagire umuntu uri. Wumvise ngo basigaye bazihuha. Irire mwana wanjye, hari terme zadutse ubu ngubu, urabizi, none biza byadutse, hari terme zadutse ngo yego mwana wa, ngo bimeze bite mwana wa. Ni ukuvuga ngo umuntu anaguha amagwa ati bite mwana wa, ntibizagutera ikibazo. Ni terme igezweho, ariko se tuganire buriya. Barazihuha mani, barazihuha. Usibye abari kugerageza abasenya bashaka gutuma mudakomeza gukundana. Uriya mukobwa mwiza yiga hano n'abandi mukundana. Noneho kugira ngo nabyemere, hari abantu batangiye kuvuga ngo hey, ngo Diane ngo ntabwo ubizi, ngo uriya muhungu ngo ni ikirara. Batangiye kuvuga ngo nywa mu karu, ngo ndara mu kabari, mbese mu karu. Reba abo bantu babivuga. Yego. Tubiyame, nta sukari bakugurira, nta majyane, nta mazi bakuvomera, nta turamusi bakuguriye, bagushakaho iki kuri mu karu yawe? Yego. None bagezeho gushaka kugira ngo banteranye na Diane. None se ko kuba kunywa mu karu ni icyaha? Icyo mbizi wowe ntukunda kurya. Reka, ibyo byarananiye. Buriya nanjye mu karu rero, ariko buriya nanjye muri iki gihe cy'imvura, sha nanjye ngiye gushaka teremusi, ndangira ngo nguze ya teremusi. Yego. Nanjye ibintu byerekeye inzoga benzi iparitse mu gihe cy'imvura. Niko bimeze mwana wanjye, niko bimeze koko. Urabona turarwana n'iriya ntawazi akicara na Kabura bayita Emi ajya ime Emi gusa. Emma. Emma. Emma TV show. Ni ukuvuga ngo Emma TV show iragabura pe. Reba twanyweza amayinaji, kwa baduhaye isenda, baduhaye imyunyu, ahantu baza bagakongeza n'urusenda we. Ariko bagira ngo impamvu barukongeza n'ubundi hano turi imbere ya Emma, bagira ngo n'umuntu atandukana urusenda rwe barupfunyika ugatahana. Ngatahana. Reka unabishatse mu kanwa washyiramo agasenda gake. Ayo oya we, ubwonko bwahita bupfa. Ariko data we, uzi wanyweye mu karuru byakubaho, siko buriya mu karuru itera akanyabugabo. Buriya mwese wese ko buriya nk'umugabo nyine wibakiwe nk'urugo rwa kwigora kwa Mukarudo, umugore wawe mubana neza n'umuco no gutandukana. Reka mu kanwa nabikosoma amafaranga menshi, ushobora kujya mu kabari twamuwe 50,000, amafaranga 50,000 agafuka Yego. hamwe n'akajerekani k'ubu. Ariko buriya wibuka ntabwo ukosoma amafaranga. Iyigura. Indobo y'isukari n'amajyane ya senkani n'amazi, kandi amazi ntayo ugura ufite iwawe. Bose baba mu gipangu kitabamo amazi, ngo ibyo bintu wabyemera? Ntabwo ngo ntabwo nabyemera, nanjye ntabwo nabyemera gusa ntabwo bishoboka ko njye ndaba mu gipangu kibamo amazi kandi nzi neza ko amazi nzakenera. Si iby'inzovu ndetse baragiye tuganira. Buriya ko ureba muri iyi minsi ya none, uriya mukobwa urimo utangiye gushaka n'ikintu cyo ngo tubane, ngo dukore amakwe, ngo tugire dute, ngira inama, urabona ntabwo tuzashobokana kuko wamazi. Niyo nama ntabwo. None se nzovu, yego. None se ndibaza umusekirite ko nimuzana akaba ariwe noneho uzangura amabara. Halo, ndi mu kiganiro. Uzamuha gukora ibibazo mu amategeko. Halo, mu kanya gatoya. Uzamuha amabwiriza. Yego. Rwose. Muzanye kugira ngo ndebere umugore. Ndebere umugore wanjye. Kandi ntagira icyaha. Nzamukubaza. Ariko icyo gihe naza n'umusekirite tukajya kwa noteri. Mukajya n'amasezerano. Nibyo. Amasezerano yanditse, amasezerano afotoye, akansezeranya ko naramuka umugore wanjye atwaye inda idateguye, ko ngomba kuzajya kumureka kwa noteri. Aramutse abyaye umwana udakunda mu kanwa ntabwo yaba ari uwawe. Kuko ejo bundi hamwe ngo gushaka kujya kugirana amasezerano na goronome. Goronome se yavamo noteri, umuntu ushinzwe amatungo yavamo yamenya ibintu bijyanye? Ntabwo byashoboka. Agoronome aba ashinzwe ibintu by'ubuhinzi. Yego, ubuhinzi n'ubworozi. Agoronome amenya amapusi. Akamenya ukuntu ibijumba bihingwa, imyumbati. Oya, agoronome n'ushinzwe amatungo ntabwo ashinzwe imyaka. Ushinzwe imyaka ni veterineri. Mbese veterineri aba ashinzwe inyamaswa. Hanyuma agoronome. Yes, agoronome namwita ushinzwe amatungo, ushinzwe amatungo. Agoronome aba ashinzwe ishyamba, ibiti. Uruzi agoronome agufashe utemye igiti. Yahita afata yavuze induru y'inyarwanda. Buriya rero kangwiza n'ukuri buriya soko. Njyewe ubu ngubu ni ukuvuga ngo kuri icyo kibazo ngiye kujya reka tubyurire Imana yonyine izabifasha. Mu gihe nta kivuba nacyo turakoraho. Uzashakira. Umusekirite ndaje mpamagare numve umusekirite w'umwuga mushake azaze arebe icyo kibazo, ariko kereka nishaka umusekirite w'umukobwa, kuko nishaka umusekirite w'umuhungu nzaba n'ubundi. Yose yakamwana kakoze. Maze ejo yaramubonye ngo yewe ngo ntavuwe, yarambwiye ngo nazaretse akamara usabe ijoro rimwe nanjye nkamuha Diane ijoro rimwe. Mugatizanya abagore se? Baravuga ngo inzoga mwayisangira, ikidasangirwa ni umugore. None ko ya muhungu yabimbwiye akamwana ubwo ararwaye, yabonye Diane arasara avuga ati yakamwana ndamuzi kuri dusabe we, buriya yaragukinishaga ntabwo. Yego rata yameze nk'ayandi ngo ndagutekereza marira kuzura amaso, dayimoni kangurura radiroda karunguruka. Nyiri ibyondo akakubwira ngo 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 ateke ibiki. Witekeye inyama zawe. Yego. Urazikaranze, uzikubisemo tungurusumu, uzikubisemo ibirungo puwavuro, n'ibyo ndagahita ahumuriro. Akaza akakomanga ati ehehe, ahita kwiyama. Ehe. Ngutetse inyama ngo njye abana banjye bari ibijumba imvange ibiki imyumbati. Kuzuka nijye ahita agukupira umuriro akavuga ati nanjye guhera uyu munsi ntabwo uzongera gucana umuriro wowe. Nyiri ibyondo uba wamwishyuye nta deni umufitiye. Bano ko uri nko muri piyave yahita aguta hanze. Ni ukuvuga ati nonaha hakwiye kugira vuba vuba mvira mu nzu yanjye, gira vuba vuba kwita kuvuga ati nonaha sinshaka niba ari nogozasiyo bya bintu byo kunogosiya, ahubwo ati ibyo ntabwo mbikeneye ndashaka. Umva none akanya gake kaba nyiri ibyondo. Yego. Niyo watinze kumwishyura undi muri nk'amezi abiri. Yego. Avanaho ibati. Ehe. Waba wagiye nko ku kazi ugasanga amatora ye yatose byose, teremusi mukaru yakonje, cyangwa akavanaho urugi. Buriya kuzi ko njye wanyiba ibintu byose ariko kunyiba teremusi yanjye mosherami mana we, kunyiba teremusi sha nahajya n'ibikuru. Teremusi ibindi byose wajyana ariko kuri teremusi mana we ayiwe. Ntuzifuze guturana na nyir'ibyondo azaza bakure amafaranga y'ukwezi nigushira umukandira akanyenyeri muzagira aho muhurira. Nabonye ya nzu ya deperitoma yanjye niberamo buriya icyo nkunda randirodi yibera iyo ngiyo abaza rugende iyo ngiyo. Nanjye wanjye ni umumama mwiza aba mu cye gipangu natwe tukibera mu cyacu. Aho hantu uzandangiremo inzu ariko nanjye igipangu mbamo sha ni heza manda giko hari abongeza nakunda ariko buriya inzu nziza nicyo uyiririyemo kuba inzu ubwiza bwayo nicyo waririyemo. Abanyibyo ndiyo muturanye ngaho agucunga kuri byose, waba ugiye muri we ugiye kuyuzuza. Natwe none twigirira abakobwa wenda ushobora gusurwa n'umwana w'umukobwa aragusura akahita bizamo akavuga ati nyibyondo ugutegeka ngo ntakajye umuntu ugusura, ngo ntajye abashyitsi ubona iki waba wifite umushyitsi nka Diane wawe ntibemere ko yinjira mu gipangu. Diane yahava n'undi akaza mana randirodi wanjye mana ikimumena umugisha nanjye ni uko mana ubu niba hari ikintu nabonye mu buzima kibaho gukodesha utabana na randirodi njye nubwo naba mba mu nzu nuza iyo deperitoma ariko itari deperitoma n'abana na boss wayo nta kibazo na kimwe nagira, ahubwo kuba muri deperitoma mbana na boss hayiho data we ujya capata akabizana wakwizanira icyana muza akajya akabigira intambara wakwiririmbira akavanga urimo kumusakuriza wasenga akarunguruka reka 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 ntabwo yabinkora ibyo bintu. Ariko akabiza kumva bavuga ngo mukiriya wa MTN ngo muhamagaye ngo mu masengesho nawe byakobaho ibyo bintu. Nanjye basigaye bampamagara nk'ubu ndimo kwira udushyimbo bagahita bavuga ngo umukiriya wa MTN ngo arimo gusenga kandi ubwo ndimo kurya udushyimbo. Ibi bintu rwose MTN nayo iri mu kazi kose mana wo mu ijuru. Ayiwe ariko ndabona igihe kinageze tugiye kwa ariko buriya inzovu buriya hari ikintu muri iyi minsi abana basigaye bariharaje ibintu byo gusuzugura ababyeyi, ugasanga abana ntabwo bakishaka kumva icyo ababyeyi bababwira. Ibi bintu nyamuneka mubivugeho nk'abantu b'abanyamakuru, mubivuge mukore ubuvugizi, abana batacyumva ko agomba kubaha mama na papa kandi azi neza ko aribo bamushyize ku isi bakamurera. Noneho wagira ngo abana b'iki gihe nibo babaye ba nyir'urugo. Kugira gutya Umumama n'umupapa Yego. Batashye kare saa 11, saa 12 bageze mu rugo. Yego. Wabonye ko nikona umwana wakumanze nka saa 5. Yababo yababo, hayiwe hayiwe, njyaro. Ibyo bintu ni ibiki? None tekereza ufite nk'umwana w'umukobwa agatinyuka. Mana, comedian mu comedian wanjye, uriya mukobwa kaneza akita Diane comedian. Urumva, comedian agatinyuka agakomanga saa 6 z'ijoro. Ubwo icyo gihe abavuye he? Icyo gihe abavuye hehe? Avuye gukina Abari muri comedy se? Muri tidesi. Oya, icyo gihe namubaza niba avuye gukina comedy. Nta njye, niba papa wanjye nakinye comedy ngazikina ku manywa, wowe wazajya gukina comedy ukazikina nijoro, ntabwo ibyo nabyemera. Nanamukubitana na mama we. Nababwana, ibi byose ni ukubera umugore, mama utaguha ikinyabupfura. Buriya rero, abana tubwire n'ababyeyi bajye bafata abana babaganirize. Babahe hafi. Babahe nibura umwana atinde uzi aho ari aherereye. Iyo ari muri étude, umubaze: "Mwana wa, umeze ute kibondo?" Umwana wa bisigaye bikoreshwa ku nshuti bose bavuga: "Kibondo, uri hehe?" Ariko buriya jitafu, nubyara abana, yaba umuhungu n'umukobwa, uzabatoze gusenga, bigire muri ADEPR basenge. Ubarinde kunywa mu karu nyinshi cyangwa za Knowless, ibiki n'iki, ntibakanywe inzoga. Cyane cyane nk'akana k'agakobwa. Buriya Kuko abakobwa ni abantu, baravuga ngo inzoga si iz'abato, tunywe less. Sibyo? Kandi tunywe Kandi less ni umwana ni iby'abakuru. Umwana uri munsi y'imyaka 18 ntakanywe inzoga. Ari kwibaza, umwana afite iyo myaka arimo kugotomera, arimo kugira gute? Nanavuga ati: "Ibi bintu ndimo ndakora, mama na papa cyangwa se masenge babonye ibi bintu ndimo ndakora, byakwitwa ibiki? Byaba ari ibintu bimeze biti? C'est quoi?" Abana Why tugomba me? Kubera iki abana njyewe? tugomba kubaha uburere. Njyewe kera, kera, urabona ndi mukuru, mfite imyaka 52. Hasi iyo myaka kuzi ko nyine najyaga mbona umwana ufite nk'imyaka nka 28, imyaka ntabwo ari iyawe iyo myaka. Ndayifite ni ukuri. Oya. Ah, ubeshya. Nko muri za niga umwaka wa 8. Reka nkubwire agashya. Niga umwaka wa 8, kandi urabona umusore iyo yageraga mu wa 8 yabaga afite imyaka hafi n'itanu. Nigeze gutinda gutaha. Umva ukuntu ababyeyi ba kera bari bafite ukuntu bigisha abana uburere. Kera hari ukuntu twamburanaga umupira bitaga karere ku kigo cy'amashuri. Ndawuzi, karere. Noneho nk'abanyeshuri bamwe banyura hano, abandi bakanyura hano. Ubwo twawushyiraga nk'ahantu bita muri centre mbese, abahari bakawirukankana, tukabirukankaho tukawubambura, natwe twawirukankana. Nigeze gutinda ngeza saa 12. Nageze mu rugo, masenge hari inkoni bitaga imivumu. Muvumu. Na boberi. Na boberi n'inturusu. Yarankubise, yarankubise, imibyimba iraza. Yega we, ndavuga ndatangira. Mana, hari igihe umubyeyi agukubita ukumva none ukavuga ati: "Se uriya ni mansengeye?" Ariko ubundi kera Kandi buriya mpaga uburere. Ubwo icyo gihe ibintu bya kare narabiretse, nkaza nta kare, saa 10:30 nkaba nageze mu rugo, nkajya kuvoma, nkasekura, kuko kera barasekuraga ubugari, ubugari. Ariko ndagira ngo tuze gusoreza ku ijambo ryitwa abubu. Hari ukuntu usanga muri iyi minsi babona barakoresha ngo abubu, kandi abubu n'ubundi nibo barabakira, kuko nk'ubu ngubu urugero uvuga ngo kera, urabona génération y'inzovu na génération ya wenda ya Gitafu, urabona ko wenda bisa nkaho biba bihabanye, sibyo? Noneho ugasanga wowe ugiye gufata bya bintu byawe, ushaka gukoporoninga cyangwa se kubihuza n'ukuntu wowe génération yanyu yari imeze mbere, ugashaka kuyihuza na génération ya ba CEO cyangwa se n'abandi bita ngo ngira ibyita umwanda. None ndibaza, Abantu ijambo abubu turisorezeho, si ibyo munyamakuru? Abubu Navamo abubu n'umunyamakuru mwiza. Abubu batandukanye n'abakera. Abantu ba kera, Gitafu, barubahaga. Wabonaga umukecuru wikoreye nk'igitebo cy'ibijumba, ukamutwaza, ukavuga ati: "Mukecuru, zangu twaze." Kandi abubu ngubu umukecuru ababugutana, ukambwira ati Noneho ukanigendera. wabona wowe enda watanze umukecuru nko mu kiliziya, wicaye nko ku ntebe, wabona umukecuru, b'abakecuru bakuze, ugahita umuhagurukira, akicara. Akicara. Kuko wowe uba ugifite umugongo ugahagarara. Oh, isibye n'ibyo, na bino bimodoka byitwa za shira umuteto, ubu ngubu kuzi ko usanga umwana yicaye, Umukecuru ahagaze, umusaza ahagaze. Abubu, abubu. Noneho abubu, umukecuru ashobora kuba yikoreye injerekani y'amazi. Wowe ukamunyaho uri umusore ntumwakire, Mana, sinzi abantu ba kera bagiraga uburere nimba ari uko bakubitwaga mu ishuri baradukubitaga shawe, ariko ibeke umwarimu kijya agukubitira umwana. Ariko rero buriya ibi bintu impamvu batagikubita abana cyane, hari igihe n'umubyeyi wasangaga yifitiye nk'ikibazo cy'ibibazo byiwe yihariye, akajya kubitura umwana, agakubita umwana, rimwe na rimwe ugasanga umwana arananirwaye kubera inkoni z'umubyeyi. Uzi ko umwana usigaye umukubita uri papa wiwe cyangwa mama wawe, ntatinye kujya kukurega ku kagari. No mwarimu ntabwo yemerewe gukubita umwana, kuko biriya ni ihohoterwa. Ikintu bita gukubita, ntago itegeko rivuga ngo gukubita umwana, inkoni se irarira, ko inkoni ivuna igufwa. Nyine inkoni ivuna igufwa, ntabwo kuzi uko uzareba nk'umubyeyi ugira amahina cyane, igihe ugira mama wawe agukubita, mwana wakuru ukazaba ikihe? Ntabwo ujya ubona abana babi ibyihebe se? Ntujya ubabona kuba ikihebe se? Umuntu abikihebe kuko yakoreye mama wagira amahane. Yakoze ikosa, umushyira ukamuganiriza ati mwana wanjye, ujye wubaha umuntu mukuru, ntukamutuke, ntukagire ute, ukamuhana kandi ati ibi n'ibi by'ibiyobyabwenge, ntuzajya mu biyobyabwenge. Noneho ibyo bikavaho, ugasanga umubyeyi w'umupapa aje wenda afite umwana w'umukobwa, wowe sinzi fofo, ibi ntabwo bishoboka, fofo ndakwiyemye kuzabona uri kumwe n'abahungu, icyo kintu kizambabaza, agahahamura wa mwana iyo umuhahamuye bya bintu ashobora kubikora, akavata ku bundi bintu papa arimo kumbwira ngo ni bibi, ubundi ubu ni bibi, reka mbikore ngerageze ndebe byari. Erega yego umukobwa afite abo bahungu biganye, ntabwo amuca kumubwira ngo ntuzavugane n'abahungu, yego sibyo? Ahubwo uramubwira uti uriya muhungu nakujyana mu ngeso mbi, uzirinde mwana wanjye, ugendane Bibiliya, nakujyana mu ngeso mbi, wambare imyenda wikwije nk'umwana w'umukobwa. Ariko nanone buriya n'abakobwa bakunda kwambara za mini, tubwire nk'ababyeyi, abahungu tubwire nk'ababyeyi zishobora kuzatuma tugira za turoma. Buriya abakobwa bambara za mini batubabarire cyane, izi mini ziri hanze hano zijya gusaza abahungu bari hanze hano nabo abubu. Ibaze nk'umukobwa yambaye akajipo nk'ako urimo kuvuga kagufiya, uzamubwire ute nk'inote y'1000, uhita umubwira uti unamuyitore, azahita aguhenera. Erega buriya isibye nibyo ndo kuguhenera, ashobora no kwicara n'ahantu agatirasura akibagirwa ko ari umukobwa, akaba yakwambara nabi. Kandi tuzi neza ko buriya abahungu irari ryabo akimara kubona umukobwa yamana arasara, kuzi uko buriya abakobwa nuko batazi ibibazo tujya tugira. Buriya kubona umukobwa nyine ukamubona mu buryo nyine utari wateguye kuri bumubone bitera turoma. Twebwe abahungu dushaka kuzagira za turoma. Reka nkubwire, umukobwa yambaye nk'ijipo ndende, yego, imugera hano ku birenge, yego, ubwo ngubwo aranikwije, ntagaragaje, ntabwo yambaye deshire, ntagize gute. Icyo gihe umukobwa numubona ntaraga azagutera. Erega buriya kuzi ko abakobwa bakunda kwikwiza, ukoze dukoze nk'icyo bita inoza ubuvumbuzi, wasanga nka 15% batajya batwara amada, kuko nyine aba yikwije. Ariko usanze dukoze ijanisha ku bakobwa bambara ubuntu bw'ubumini, nyine usanga aribo batwara amada, kuko mini zikurura abahungu cyane. Ariko erega aba yagerageje kwerekana umubiri we, akerekana amatako, akerekana ibibero, ubwo ngubwo se urasara ubwonko bugapfumuka, kuko uba umubonye, sibyo? Ariko yambaye birebire yikwije, ndetse wamurarekera gute kandi yikwije? Hari idini nemera, hari idini ngewe menya abo bantu ari n'abisilamu, sinzi, yambara gutya, hari ikanzu badodesha babyita sharia hano mu mutwe, agasiga ahantu arebera gusa h'amaso, akazana akamanura akageza ku birenge, akambara n'amasogisi, akambara na sandali n'intoki, akambara na ga. Bari abakobwa ujya ubona batwara amadasi. Ntuzi yatwara amata gute ko uba ubona amaso no kuyabona bisaba kubanza guhengereza. Kugira uzabona amaso urabanza ugahengereza kugira ngo umubone. Ariko rero twagiye mu bubu, ndabona mukameramani yarambiwe, reka tugire icyo tubwira ubutumwa tugenera abantu kugira ngo dusoze. Ubutumwa wagenera abantu ku rubyiruko cyangwa se ku abubu, ubutumwa bw'abubu. Ngiye navuga ku butumwa bw'abakire. Reka mbanze ngira inama urubyiruko. Yego, ariko mu magambo magufi please, ese please si yo mu nzu iwe wiha izo ndimi ngo please. Si hari ucomeka telefone yawe. Yego. Ugacomeka na radio. Ni pass ngo please, ngo kandi ubwo yarakaye cyane we. Ngo agaragaze ko ngo yize za kaminuza yaminuje. Please ko tuzi ko ari zo mu mashanyarazi. Please. Ubwo ihera ubutumwa abo urubyiruko, bana banjye, bana ba G-Tuff rwose, icyo dushaka nuko muzagera mu kirenge cyacu, dore twebwe turakuze, tuzabone namwe mukora ibyo dukora. Ntimukajye mu biyobyabwenge, ntimukajye mu bintu by'amayoga, ntimukajye mu masigara. Rwose icyo nabifuriza, murabona akazi karabuze, ariko mwige, mwihangire imirimo, mwige ikoranabuhanga, mujye kuri interineti. Interineti niyo bita wifi. Biriya bintu iyo ufite nk'iyi telefone yawe nk'iyi, ukajya mu cyumba cyawe ukorera amafaranga, urayakorera. Rero urubyiruko rwose ni inama nabagiraga, ntimujye mu biyobyabwenge, ntimujye mu bagore, ntimujye mu baki, rwose nicyo ngewe Nzovu mbifurije rwose. Urambeshye, iyo umuntu agiye kuba umunyamakuru wese, mbwira amashuri, nimba bavuga amashuri babyiga kwiga lettre, kuba uvuga indimi, kuvuga indimi, Icyongereza, Igiswahili byose. Wenda reka wenda tubabarire abarize lettre, abarize lettre, reka nkwereke, reka dusoze ahubwo Rwanda bakore ngo bya bindi bita sapusapu ni ibiki. Icyo dukeneye kuri Emma TV Show, yego, icyo dusabye, nimba koko ukunda Nzovu, ugakunda G-Tuff koko, kugira ngo mudukurikirane kandi twishime, icyo tubasabye ni abasub, share na comment, mutibagiwe gukanda ya nzogera kugira ngo amakuru abagereho igihe. Kandi twebwe ntabwo turi Imana, nimba nimukurikirana iki kiganiro mukabona aho twafuditse hagati yanjye na G-Tuff, muzabitwandikire rwose, ubutaha tuzikosore. Kandi umusitari wese muzashaka kuri Emma TV Show, yaba Mbappe, yaba Ngorokati, n'abo ngabo nabaye akamwana, kuko Emma TV nta kintu abuze, afite amafaranga, afite amadolari, yaherutse iyo muri Amerika yazanye amadolari rwose. Ariko mwa bakobwa mbiyame, wasanga kuko mvuze ko ari umudiaspora, ubu mugiye gutangira kumuhiga kugira ngo muge ku madolari. Ndabiyamye mwa bakobwa mwe, Emma TV Show arakijijwe ku gitsina gore. Bye.